mudukurikirana muri ahantu hatandukanye hano mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe. Muri kumubona ni amashene YouTube ari hano mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe, ifite abatumirwa babiri, hariho Afande Rugabo ndetse na Bishop Hakizimana Pacifique, niwe tugiye kuganira. Turaganira ku matopiki atandukanye hano mu karere ka Minembwe, ariko cyane cyane twibanze ku bivugwa mu misozi miremire ya Minembwe. Turi kumwe na macana atandukanye ko nabibabwiye, hanyuma turi kumwe na Madubu, turi kumwe n'Umurage, turi kumwe na Rafiki Bora TV, turi kumwe na Masepa TV, turi kumwe n'Indondo TV, turi kumwe na Mukirambi TV1, turi kumwe n'ibindi binyamakuru bitandukanye. Tubaheze ikaze, reka twigeze abatumirwa. Muraho neza abatumirwa? Muraho. Mumeze mute? Salama. Ubu mumeze neza ko turabona ibyishimo ni byose Cyane. Hanyuma mwabyutse mute? Twabyutse gusa nubwo akavura kagiye kugwa, ariko bavukiye akazuba keza mu gihe twari tumaze nk'iminsi ngahe mu mvura nyinshi, ariko n'amahoro. Akarere ka Minembwe muri rusange, nubwo tuvuze ku ruhande rwanyu, abaturage babyutse bate? Reka n'ubundi kuko dusanzwe tubikora, tubanze dusuhuza abantu bacu bose badukurikira hirya no hino, aho ino mu Minembwe hari abari kudukurikira bari hano bakurikira za YouTube zanyu, yuko bataba banazi yuko twakoze ibiganiro. Hari n'abandi bari mu bihugu by'ibituranyi, hari ndetse n'abagenzi bacu bari muri diaspora ya kure. Abo bose turabasuhuje, tubabwira kuko turi mu Minembwe kugira ngo tubabwire amakuru mu binyamakuru. Bino binyamakuru byose muza kubona za postings no nkuru, mugende mukore subscribe kugira ngo muzamumenya amakuru yabaye ku munsi yuko tubaheza amakuru ya buri munsi. Reka tubaheze rero update ya situation sécuritaire iri mu Minembwe. Mu Minembwe habyutse neza kuri uno munsi, mu gihe mu rukerera habayeho amadrone menshi yarashe mu Karingi, ndetse bakaba barashe inka 7, hagapfa 2 n'izindi 6 zakomeretse kugeza uno munsi ziya zigenda zicumbagira. Ibi ngibi bikurikiwe nejo bundi ubwo barashe kandi izindi nka 7 ku musozi umwe, barasohora izindi 4 ku wundi musozi, barasikanisa barasinzu ya pasteri n'amazu menshi y'abaturage mu Rwanda rwa Karingi ndetse na hano Irungu. Iyo tubwira abantu yuko nubwo nta masasu yabaye exchange hagati y'abasoda bacu n'abasoda bandi babanzi bahagurukiye kugira ngo batumare, ariko ntabwo nanone akarere gatekanye. Kugeza izi saha duhe tuvugana namwe mu minota itararenga 30, drone imaze n'ubundi kurasa hano ku kibuga c'indege inshuro 2 zose. Ni ukuvuga ngo ibitero bijya leta regime ya Kisekedi yahagurukiye kugira ngo ize yiteruriza abaturage ba Minembwe, yica abaturage ba Minembwe. Saho gusa mu Mikenke bararasheje ubundi n'ahandi uko nguko ni kumwanza akomeje abitera. Ariko ico twababwira no kubabwira kuko ibisigaye ni ibitero byo guteruriza abaturage, ni ibitero byo kwica inka, ni ibitero byo gutwika imirima no gusenya amazu. Ariko bazi yuko kera kuri tere urugamba bamaze kurutsinda. Ubu nyine barakambitse kuri iriya misozi, murebye mubona amahembe kuri za Nyaruhinga n'ahandi hose za Mukoko n'iriya misozi ifatiriye. Ibyo bifuzaga yuko bakeneye kwinjira muri Minembwe zarabananiye. Iyo bimaze kubananira rero umujinya bari mu kuwutura ku nka, bakawutura ku baturage bari bagiwe, bakayitura ku masoko, bakareba umuntu wawe wigendera mu ibarabara akamutera bombe. Ibyo ngibyo nibyo biri muri Minembwe, ariko tundi turere twose twari twatsotse neza. Murakoze cyane. Ikindi umuntu ashobora kwibaza, ubu ngubu umwanzi cyangwa se utera twigwaneho, bariya abasirikare ba Kongo nabo bafatikanije abambari babo bahagarariye hehe mu buryo uvuga ko nta ntambara ihari, nta echange y'amasasu ahari, ariko harimo ibitero bya drone umunsi kundi, mu majoro, mu gitondo n'aya masaha turiko tuvuga? Aduyi ntabwo ari kure, ariko Aduyi ntabwo ari muri Minembwe centre nkuko babyifuzaga. Aduyi ari mu ruhande rwa Gakenkeza w'imiko iriya kwa Mahindigiri, Aduyi ari kuri Mukoko, Aduyi ari kuri Nyaruhinga, Aduyi ari ruya ruhande rwa Karingi ruguru, muri iriya misozi ya Mutunda. Aduyi ari za Mikenke, Aduyi ari kuri Pwezero, ariko muri Minembwe n'ahandi hose ni twebwe tuhari. Kandi ntabwo Aduyi yicarwe hariya kubera ko yabishakaga. Aduyi nuko yananiwe kwinjira muri Minembwe. Ntabwo badufite bwo kuvuga ayo magambo ngo byenda abantu bari mu gutekereza ngo byenda ngo kosha kubivuga ngo Aduyi turahamagara nagahamagara natwe tugahamagara. Yaratubwiye ejo bundi aduhamagara turi hariya kwa Rutaganda, aratubwira ngo hariya muri mu kuvuga ngo yarabimanye, yaranatwimanye nyine yuko kugeza none ntimurinjira muri Minembwe. Rero ibyo batekereza ni ibyifuzo, ni dreams, ariko batazabasha kugera muri Minembwe ntibizobakundira yuko turacahari. Reka tujye ku ruhande rw'undi mutumirwa, Bishop Hakizimana Pacifique. Ejo bundi twije muri topic neza y'ikiganiro, wabonye itsinda ry'abanyamurenge bavuye hanze mu Buraya bafite n'amafaranga y'Abanyamerika, amadolari. Baragize bake ati turagiye kwa Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye, ati wagize neza kuturinda ababyeyi n'abana mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe muri gakondo. Wabyakiriye ute nk'umuntu ufite ishaka cyangwa se nk'umurwanashyaka uri mu karere ka Minembwe waje kureba agahinda ababyeyi bafite batuye mu karere k'imisozi miremire ya Minembwe? Havuze
ngo abanyamurenge amoko yose atandukanye. N'ubu iyi saha turiko dukorera ikiganiro drone ihaye irasa hano ku Kiziba. Murakoze cyane ariko mbashimire. Sinavuga ngo nabyakiriye nte kuko bariya ntabwo ari abanyamurenge, kariya ni akagurupe k'amabandi bakoresha kandi bagize iminsi bakoresha. Nta bwoko bubaho, nta muryango ubaho utagira ibigoryi. So urumva rero abantu b'ibigoryi cyangwa se abantu nk'abo, gurupe nk'iyo y'ababandi bakoresha kugira ngo bakomeze bahishe ibyo barimo bakora, ntabwo yandaza ku ijoro, kuko na Gisegeti yarananiwe n'abandi barananiwe. Ubundi biriya kugira ngo bibe bigaragaza yuko barangije gutsinda urugamba, kuko icyo barimo bakora kugeza ubu nyine ni ugushaka kugira ngo bahishe ibyo bakoze, kuko bazi ko ejo bundi bagiye kuzayibazwa. Noneho ubu nyine ko barabakoresha kugira ngo bereke amahanga yuko ibyo bakoze ari abere. Ibyo ko barabikora kugira ngo bagaragaze yuko ibyo dutaka n'ibyo tuvuga nta gaciro bafite. Ibyo barabikora kugira ngo berekane yuko nk'akariya kagurupe k'amabandi hari uburyo gashaka gukora nka mobilisation kugira ngo kereke abantu ngo murabona turi kumwe n'abayobozi, twavuye aha, twagiye aha. So hari agakiza kandi dushobora kuzana, noneho bica intege bariya birwanaho, bituma abaturage bagira ingingimira, bashidikanye, bavuge ngo se byagenda gute. Ariko ibyo ngibyo byose mu by'ukuri nta kintu na kimwe bishobora kugira icyo bimara. Amfete ntacyo bigabanyije kandi ntacyo byongeye, kuko realite n'ukuri kose kurahari, ibikorwa birahari, abaturage barahari, aho bavuye harahari, intambara bahuye nazo zirahari, nizo bari guhura nazo kugeza kuri uyu munsi zirahari. So nta buryo na bumwe Ndayishimiye ashobora gukora kugira ngo yihishe, ahubwo icyo twamubwira, yaba ari Ndayishimiye yaba ari Gisegeti, bitegura urubanza, bitegura uko ibyabaye byose hano bifite documentation. Amazu basenye arahari, dufite documentation zabo. Abaturage bahunze turabazi. Ni ukuvuga ngo buri kintu cyose cyakozwe hano kiri documented, well documented. Ntabwo ari ngombwa kukizana uyu munsi kuko tuzi ko ntacyo cyamara, ariko icyo tuzi cyo nuko abarundi bazasubisa consequences z'ibyo bakoze. Gisegeti n'abakongomani bari ku ruhande rwe, consequences zizabageraho, kuko akarengane ntabwo kagarukira aho ngaho. Nabahereza nk'urugero, jenoside yabaye mu Rwanda, bari bazi yuko ntacyo bagerwaho, bari bazi ko nta consequences bazagira, ariko uyu munsi se bari hehe? Ntibari mu mashyamba se? Uyu munsi se imiryango yabikoze iri hehe? Yagiye yishura n'ibyo bakoze. Izi nka zose zapfuye hano kuri iyi misozi, leta izazishura, Ndayishimiye azabyishura. Ibyo byose uyu munsi reba nk'Igatumba batwiciye abantu, kugeza ubu nyine nta butabera turabona. Ariko suzugira ngo biriya bizarangira? Ntabwo bizarangira. Biriya byabereye ku butaka bwa Ndayishimiye. Ibi byose rero akora n'izi mbaraga ashora ku munyamurenge, ni ukugira ngo akavaringe ibyo agize iminsi agira gute akora. So icyo twabwira bariya rero kariya kagurupe ni ukukamenyesha ko cyane cyane turabwira abaturage b'abanyamurenge ntibabatere ubwoba, bakomere. Kariya ni akagurupe k'amabandi kandi nta bantu baba batagira ibigoryi. Ibyo byo ni ibisanzwe, ababakoresha umuntu wese ntiyakubakoresha, ni ukubabwira ngo bihangane bakomere. Ahubwo niba bishoboka buri muryango wese witandukanye nabo, tubace mu miryango yacu, tubace donc icyo natekereza byari bishoboka, twakagombye kubagira ikizira, tukabasiga ikizira, bakabikizira ku buryo badashobora kongera kugera no mu bandi bantu, ndetse byaba ngombwa n'imiryango ikidonosa ikagaragaza yuko bo batari kumwe nabo, kugira ngo ahari ibyo bakora n'ingendo zabo n'ibyo bavuga birusheho gukomeza gutakaza agaciro, cyane cyane ku badafite realite, ku batazi ukuri kwibera hano muri iyi misozi. Haba Fande Rugabo nawe ubikomojeho ku kariya ni agatsiko k'ababandi, mwatubwira nk'amayelema atatu cyangwa se ane apuruvinga ko bano bantu by'ukuri ibyo bari kuhakora ari iby'ububandi cyangwa se ari ibikorwa bitari byiza ku bwoko bwabo, kubera kuko biriya bakora biragaragaza neza. Hari uwibajije ati se kuba buriya bwicanyi bw'Abanyagatumba bwarabaye, hari abantu bagapfa bangana kuriya, abanyamurenge bo barashaka gusiba kiriya kirari kugira ngo justice cyangwa se ubutabera butakora, cyangwa ni gute bimeze? Muri makeya sanishije ijambo ry'abandi nubwo bw'ubutabera mu Gatumba, kandi aribo bari gushimira abishe abanyamurenge mu Gatumba. Murakoze cyane. Ijambo rya mbere, ko barakoresha izina batahawe, batowe nande guhagarara umunyamurenge. Icyo ni ikintu cya mbere kigaragaza ko ari aba bantu. Community y'abanyamurenge muri Amerika irazwi, ni mahoro irahari, dufite gakondo iduhagarariye twese. Mu Rwanda dufite mutuality. So ninde wabahaye ririya zina bavuga ngo bahagararire abanyamurenge? Bararyihaye.
hose ubwo hari ubundi bubandi buruta ubwo. So ikindi kintu cya kabiri baravuze ngo ntibagera ngo none ngo bari muri Kongo ngo hari abandi bantu bavugira ngo kandi nabo nk'abanyamurenge ngo ntibananiwe kwivugira. Ese ko baravugira he? Ko bavugiye Uvira, ko bavugiye i Bujumbura, iyo baje bakavugira mu Minembwe ntihari base ntihari banyina ntihari abanyamurenge. Ibyo byose siyo bibera. Bariya bagize imyaka ingahe muri Amerika, bagize imyaka ingahe badakandagira mu Minembwe. So baravuga ibyo bazi se ntibaragira mu Minembwe. Hari umuntu ugira irari ry'ibintu by'amafaranga ry'inda ry'icubahiro ry'ibyo ashaka bikarenga ubwenge bw'imitekerereze. Kubona abantu b'abagabo bakoreshwa n'abantu babica ababyeyi babo bakaja gutangaza ko ntacyo baye bakora, biriya ni irari riba ryakurenze, n'ukwikunda, n'inda iba yakurenze ku buryo utakibona agaciro k'undi muntu n'ibindi bintu bihari. Hari abavuze ngo ni indi bagiye hejuru y'umutima, ni indi bagiye hejuru y'umutima ikaja no hejuru y'ibitekerezo, ikaja no hejuru y'ubwonko, kubera ko nabigituma bagira bumva bakora ibintu nka biriya ninda nta kindi. Ariya mafaranga buriya ninda yishimiye wayabahaye cyangwa se n'igisegiti wayabahaye, ntabwo ariyo bakoreye mu kazi bagenda bapagasa muri US. Ni ukuja gusabiriza, biriya ni ukuja guhakwa, biriya ni ukuja kuvuga ngo duhereza twebwe ica upfe kuduhereza tubeho, niturangiza twebwe turakweza, turakubera gifura, turagufura, ariko ibyo ntibishoboka. Murakoze cyane. Turi mu kiganiro na Afande Rugabo ndetse turi kumwe na Bishop Pacifique. Hari ibyaha mwagiye mushinja agatsiko mwise k'ababandi ndetse abandi bakita ko ari bihahiranda. Kuri ubu nyine mu kiganiro murimo kuvuga ibyaha bya Ndayishimiye bikorerwa mu ntambara. Uyu munsi inkiko ziri gukurikirana ibi byaha aho muri kureganiye. Uyu munsi ntaho turatanga ikirego, ariko uyu munsi ko turabibwira amahanga kugira ngo amahanga akomeze abimenye, ko turabibwira abanyamurenge kugira ngo bakomeze babyumve, ko turabibwira abakongomani bose kugira ngo bakomeze bagere gute babyumve. Ubuvugizi ko burakorwa kandi hari amahanga bireba, hari amahanga bishinzwe, hariho abantu, hari za UN bireba ibera ku isi. Ibyo byose ijwi ryacu ryo kubivuga ni ukugira ngo bakomeze bagere gute bakomeze babyumve, kubera ko ubu nyine Ndayishimiye na Gisegeti baracasa nk'abatwikiriwe ku buryo ibirego byo kubakurikirana mu buryo face to face ntibirashoboka. Icyo turimo dukora ubu nyine nk'abanyamurenge ni ukwiyubaka imbaraga. Ndabona kuri iriya misozi bananiwe gutambuka, ejo bundi tuzabigiza inyuma, na Uvira tuzahagera vuba, n'ahandi tuzahagera. Nyuma yo kumara kwiyubaka izo mbaraga n'ubwo bushobozi, tuzahangana n'abamaso ku yandi, kuko icyo gihe tuzaba twurira indege tugahurira muri US, tuzaba twurira indege tugahurira aho ariho hose tukahagera. Ubu nyine kubera ukuba tuzitiye bibahereza imbaraga zo kutabasha kubazwa ibyo barimo bakora uyu munsi, ariko ejo cyangwa ejo bundi tuzahangana imbona nkubone turebana mu nkiko. Bwana Bishop, mu magambo bariya abagabo bavuze yo gushima, bavuze ko bahaye bamenyesha na communauté internationale ko Ndayishimiye yafashe abaturage bo mu Minembwe neza. Rero sinzi nawe ijambo kuri uyu munsi, kuri iyi saha wowe uri hano kuri tele, wobwira iyo communauté internationale ku bijanye n'ivyo bariya abagabo babagezagaho ko Ndayishimiye yakoze akazi neza. Sinzi niba watangira reka mbaze nsubize kuri icyo kibazo. Biteye isoni iyo umuntu yumva kuko nyina bamwishe cyangwa se wabo cyangwa nyirasenge, amashuri yafunzwe, ibibuga by'indege by'iwabo aho batuye birimo bibombwa, inka zakomeretse cyangwa zapfuye, abagore b'imyaka 100 barasiwe mu nzu barasasharije yose, abana b'abakobwa b'imyaka 12 barashwa amaguru yombi, abagore bahe batemwa amaberi, abandi bahe basaturwa inda. Ariko wa muntu yamara kumva kuko nyina yasatuwe inda akaza gushimira uwayisatuye. Ibyo ngibyo ni bimwe na ya ndwara bavuze yuko umuntu azayirwara ngo yamara akazaja gushimira uwamugiriye nabi. Abantu barwaye Stockholm syndrome nibo bari abagabo he bashimira babakoreye biriya. Kuba bo mpamvu ziri behind yuko bari abantu niwo mwanzi wanyu muzotwikwa, muzi yuko nyuma yo kugira gukibi byose erega ko turakora gucya, ariko tuzi n'ijambo ry'Imana twe dusoma Bibiliya. Umwanzi wanyu muzokurwaho nyuma y'isi nta wundi ni Satani. Umwanzi wanyu muzokurwaho Kisekedi azokuraho wanyuma na Ndayishimiye nakagara.
bariya bose muhe mubona bari hariya nibo bazokurwaho banyuma kuza kubwira Ndayishimiye ngo tugushimiye yuko watwiciye ba data zoba bitangaje kandi bisekeje. Ikindi cya kabiri ngo icya kabiri ngo nuko bariya bahe bibivictimiza ngo ariko tuzi neza babishe bashaka kwerekana u Rwanda. Reka mbabwire, u Rwanda ni igihugu cyonyine cyiyubatse. Abanyarwanda bashaka kuba bogera hano bohagera isaha iyo ari yo yose ntituba tukenageze n'aha ngaha tube tugeze kure, ariko kandi kugira ngo bafate yuko abanyarwanda ari bahe batwica nta musirikare w'u Rwanda uri hano mu Minembwe dufite amabrigade 900 z'abarundi bari aha ngaha, zoba biteye isoni kugira ngo bariya bagabo baje gukora iki. Twababwiye ngo nibagifura ya sabuni imwe ya bure muri mukubona bagurisha bahe bagurisha hano mu isoko, niyo iriya baje gusigasiga kugira ngo barebe kuko bokweza amaraso ari ku ntoki za Ndayishimiye. Biriya ntibizokunda, gusa kuza kumushimira ni ukugira ngo bisebye, naho ibindi byo ntabwo bizoshoka. Nta kintu na kimwe kizoza amaraso ari mu biganza bya Ndayishimiye habe nubwo byamera gutya. Ubu nyine drone ko zirarasa ziturutse mu Burundi, ubu nyine drone zaraye zishinka ziturutse Bujumbura mu basirikari b'u Burundi. Rero ibo ngo nibaza nibahagarara hariya bakamuhagarara iruhande bakaza ngo kumushimira biteye isoni. Mureke mbabwire ijambo rimwe, reka nshimire Douglas kuba yarabafasha akabakura mu muryango w'Abanyamurenge, yuko bariya ni samaki zaboze bagomba kubakura mu bandi kugira ngo n'izindi zitazabora. Ni ukuvuga ngo bariya abantu bagomba kwangazwa, nta kindi cyatumye baja kuri kariya gasozi, ni ukugira ngo gusa Abanyamurenge bazabagaye. Igihari gusa no kugira ngo bigaragaze nitumara tubagaye, naho ubundi nta kindi gihe gikorwa. Yuko kuja kwishira hariya ko baraje kwihishira kugira ngo hazabike, bifatikanyije n'intera hamwe nizo zaye zitwica zirahangaha. Kumva kuko intera hamwe zaje kwisha bene wabo ntaco bibabwiye, bifatikanyije na P5, bifatikanyije na mwene Habyarimana ubu nyine avuye Kinshasa hamwe na Kayumba, bifatikanyije n'abarundi. Abo bose ngo bafite umugambi wo kugira ngo badusenye hano. Niyo amara bagende baje bamubwira ati bwana president Ndayishimiye tuje kugushimira kuko wawe twisha. Mureke mbabwire, iyi ibihe bigeze hariya zo kugira ngo bahakane ibyo bahe bakora yuko bazi ibyo bahe bakora. Ndayishimiye tumubwire ngo none ni umuswa azisha haya akora mu Minembwe kwisha abantu no kuba afite ari amaraso y'abantu arabizi, ariko icyo agomba gukora niki nuko agomba kuzana ibigabo z'ibipanka z'ibigoryi. Hari umugore umwe muri Bibiliya baza bita ngo ni Abigail, ngo baramubwiye ati Dawidi aturutse hakurya none yari yaje gusaba ifu rya posho ry'abasoda ry'igitondo n'umugoroba, ati ejo yaraje gaho ati Nabali shaka igabo cawe ati kirabatuka kirabirukankana ati nimuva aha ngaha bene Dawidi ati mwebwe se ndanabazi konzi ko abasirikare kwanza bana dezatinze none ko muraza mwirukanka ngomba heza intama zanje nari guheza abaza bakemura intama zanje. Babibwiye umuntu umwe w'umukozi wo muri urwo rugo ngo yumva uko uwo mugabo w'umutunzi abasubije, ngo aza kubwira wa mugore Abigail aramubwira atari kuza amakuru umugabo wawe yarayirukanye abantu bo ku mwami Dawidi. Wa mugore ngo abaga intama 6 arazosa afata imitsima n'ibindi bikomeye amaze ngabishira ku ndogobe ngabwira abakozi ati mugube mugende nanje ndaje. Dawidi ngakimanuka umusozi ubundi amanuka hino, wa mugore ngo barahageze bakubitanira mu kibaya ngarapfukama aravuga ngo ntushirweho amaraso n'ikigoryi, ngo ntugerweho amaraso y'umugabo w'ikigoryi nk'umugabo wanjye. Amen, amen. Bariya ni abagabo b'ibigoryi bahe baza koza amaraso ku muntu w'ikigoryi ngabo. Rero buriya ntibadukanga Abanyamurenge turahagaze famu hano muri ino Minembwe tuzoyisindira. Nta muntu ugenda ngaje kwifotoza ngo kubera kuko yazanye za costume zihenze ngibyo azakuraho amaraso n'ubwishenyi bahe bukorerwa mu Minembwe. Ibihe bikorwa biri documented, ibi bihe bikorwa hano birazwi, umuntu wese azaba accountable ku kintu cyose gikorerwa kuri uno musozi. Rero kugira ngo baze kuduhendahenda iciza gusa nuko injanga ziboze zamaze gukurwa mu zindi, bari abagabo no kugira ngo tubashire hariya nitumara tubagaye. Gusa mugende bamenye yuko nta kindi cabajanye nuko inginga Ndayishimiye ngo twice ntituzotaka, twice nta kibazo turagushimiye, twice utunyage twebwe tuzoguma tukubona kuko uri umugabo mwiza udukorera ibi ngibi nta kindi bagiye gukora, ariko nubwo bagiye kumwoza tibizokunda ntabwo azira. Afande Rugabo, reka mbaze munganira kuri ako kantu. Ni ukubabwira ko ibyo bavuze atari byo, ari ibinyoma. Ni ukubabwira ko ibyo bavuze atari byo, kandi hano mu Minembwe nta ngabo z'u Rwanda zihari, nta munyarwanda uhari. Hano hari Abanyamurenge nibo babe bahura n'izi nzitizi zose cyangwa n'ibibazo byose bafite. Ndayishimiye ingabo ziwe ngiziri hari hakurya n'ubu hano kenda zirangiye nizo ziri hano. So ibyiza badukoreye ngeretse ari drone bamaze kuturasa ubunyene, keretse ari ingabo bamaze kwica, keretse ari abaturage bamaze kwica. Niba ari ibyo byiza ibyo nibyo byiza baje kugira gute kubashimira. Ariko icyo twabwira amahanga nico twabwira Abanyamurenge bose ni ukubabwira ngo ibyo Ndayishimiye ahakora arashaka kuyeza, ariko ikizwi nuko Abanyamurenge hano babayeho mu buryo bakorerwa ubugizi bwa nabi bwose bubaho n'ingabo z'abarundi n'ingabo z'ubutegetsi bwa Kinshasa.
reka dusoze kino kiganiro abantu bose badukurikiranye mugenzi waje afande tutaraje kure tutarasoza ikiganiro ndakubaza ibibazo bibiri biragaragara ko abantu bavuze ayo magambo basura perezida w'u Burundi ari abantu n'undi bagiye hanze muri process z'ubuhunzi barasubira kandi batanga ubufasha cyangwa se batanga ayo mafaranga ku bantu bari mu buhunzi bavuga ijambo yuko perezida w'u Burundi yabafashije mu bintu bitandukanye ariko ntibavuga ko yamaze ikibazo cyatumye bajya muri ubwo buhunzi aho ngaho nakubaza ngo ese wowe urabwira iki abari muri ziriya nkambi z'i Burundi icya kabiri nabonye umwaka ushize ubwira abantu wizeza ko mu buryo bugoye kubyemera wababwiye ko kuri Noel na Bonane abantu bashobora kuzayirira i Burundi hari icyo wabwira abantu no ku munsi wa none wabwiye ko bazayirira i Buvira sinzi kubyibuka niki wabwira abantu ku munsi wa none ubahumuriza hari icyo uri kubategurira reka tubanze tubwire abanyamurenge bagenzi bacu n'abakongomani bandi bose batari n'abanyamurenge bose bahunze bino bibazo by'intambara muri Kongo bari mu Burundi ndetse murabizi kuko Muniga Ntama yigeze kuja muri ziriya nkambi ashuka abana benshi ubu nyine benshi bafungiwe Kinshasa kugira ngo tubwire abanyamurenge kugira ngo babe aware yabiriya bibazo n'abariya bashukanyi n'abariya bagambanyi mu bwoko bw'abanyamurenge ibyo baza kubabwira byose ni binyuma murabizi yuko ubu nyine nta mukongomani numwe wemerewe kugira ngo noneho ahunguke uretse umunsi barekura Uvira bose bari babafungiye hakurya kugira ngo bagende babashira hariya ari bo bereka amahanga yuko mbega inkambi zuzuye kandi cyatumye izo nkambi zuzura ari intambara zagezwe na M23 nta kindi twabwira abanyamurenge ni ukumenya kuko hari abagambanyi batatumwe n'ubwoko bariya bahungu nta muntu numwe barepresenta w'umunyamurenge nta organisation nimwe kinyamurenge barepresenta nta groupe y'abanyamurenge yabatumye uretse ka gatsiko gusa k'abagambanyi bishize hamwe kugira ngo baje kugabwa bariya bashize inda zabo imbere abo ngabo nibo bari hariya nta message abanyamurenge babatumye nico gituma babaye dismissed no mutualité yose y'abanyamurenge ikindi twavuga kuba abantu babwira abantu kuko tuzoba turi Uvira murabizi kuko twabaye muri Uvira twayigezemo twayikuwemo niki twayikuwemo yuko twebwe twemera ko agomba kuba ibishikirano tugasubira inyuma hakabaho ibiganiro ariko kuva dusubiyeyo mwabonye ibibazo byakurikiyeho habayeho gusenya amakanisa habayeho gusenya amazu yose y'abanyamurenge habayeho kwica abantu habayeho kubiba habayeho gukora ibintu bitarigera biho kugeza ubwo amahanga ubwayo yonyine yabuzamaganye iyo dukora kuriya ruriya n'urutsinda rubanza kugira ngo twereke amahanga yuko twebwe nta kibazo dufite ico tugwanira ari ukubaho kwacu Uvira n'ubundi tuzayisubira mu gusoza kuba bariya bagabo barageze i Burundi kandi mukabivugaho nka MLDP twirwaneho hari impungenge zo bibateye cyangwa n'induru y'ibikere n'inkaziga gushoka biriya ntaco bitubwiye yuko kumva ngo Manyota cyangwe Gakunzi w'umutwe uhengamye ngo ari Bujumbura ngo yicaranye ndayishimiye ngo tubwire buriya mu gisodo bakazamwita mwiriregeza nkuko kuyinga urabona ko ndiyengamye ubundi niko gatwe kiba kameze bagazamwita mwiriregeza buriya yukangane Manyota dore aho yakoreye hano mu muzinda hano muri Rukigishanga ngamara azunguruka ari escort ngamara aje mu Buhindi aza yahindutse diplomate basigaye bamwita son excellence bariya bukanga bande hano imurenge ibi ni bibazo bitoya bidakanga umunyamurenge ariko tuza kunyomoza kugira ngo tubabwire ngo ibyo bahe bakora nibyo bahe babwira abanyamurenge n'abandi bose amoko yose ni ibinyoma abanyamurenge ko barapfa ko barishwa buri munsi barasenyewe ibintu byabo zashize ibindi byaranyazwe mu gihe ibo baza gushimira abo babikoze rero ibyo ngibyo ntabwo twazemera tugomba kuza kubimenya murakoze cyane muri kiriya gikorwa bakoze bagombaga kubikora bararangije kugera ku mugambi wabo ahubwo buriya kubikora kuriya bakabikora batari mu minembwe ni kigaragaza yuko batsinze babikoraga kubera ko babona ko barangije gutsindwa batangiye kurwana n'ingaruka z'ibyo bakoze kandi umuntu arwana n'ingaruka z'ibyo yakoze aba yaratsinze rero bariya si abantu dutinye kurusha Ndayishimiye kurusha nta nicyo binavuze niyo mpamvu tubwira abanyamurenge bose bari ngo bakomere bihangane kibinabahungabanye gusa ibivume bibaho gusa mu bafata uko nguko nyuma y'iminsi mikeya muzabona ingaruka bazagira murakoze cyane reka dusoze kino kiganiro twakoranye na Bishop Hakizimana Pacifique ndetse na Fandi Rugabo twari turi kumwe nawe hano hari amacano menshi twakoranaga hariho Indondo NTV hariho Meseka TV hariho Rafiki Bora TV hariho Murage TV ndetse na Madubu Official na Mukirambi TV ndetse na Ecomedia niwe twakoranye kino kiganiro turashimira ku mwanya wanyu mwatanze ndetse twizera ko ubutani tubatumira kandi muzatwemereye dukore kino kiganiro nta kibazo byose